Kuri iyi pasika y'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane iyobokamana TV twasuye insengero zitandukanye aho twananyarukiye ikabuga mu itorero rya Living Faith Community Church aho twabonye nyine bishimye bavuga bati intsinzi ya Yesu cyangwa urupfu rwa Yesu Kristo niyo mibereho y'abakristo turi kumwe rero n'umushumba mukuru w'iri torero kugira ngo tubashe kuganira twumve nirihe jambo yageneye abakristo pasika abakristo bari bakwiye kuyifata gute aratangira twibwira kugira ngo adusubize n'icyo kibazo murakoze yobokamana TV cyane Joel nitwa Pst Emmanuel Kayinamura nkaba nkuriye itorero ryitwa Living Faith Fellowship Community Church niho mwadusanze duterera hejuru twamamaza ubutumwa bwiza kandi tunavuga intsinzi ya Yesu Kristo kuko amaraso ya Yesu Kristo niyo ntsinzi ni nabyo byiringiro by'abana b'Imana iyi pasika rero ubundi ku mukristo wenda ubundi pasika yagombye kumusigira iki cyangwa igitariki twibukaho izuka ry'umwami wacu Yesu Kristo niki byagombye gusigara mu mutima y'abakristo ubundi pasika isobanurwa gucaho ariko mu bana b'Imana pasika ni imbaraga zo kuzuka kwa Yesu ni imbaraga rero z'abana b'Imana zitwibutsa ko twakiye mu bibazo byinshi twakiye mu bintu bitugoye ariko dufite intsinzi kubwo Kristo yazutse mu bapfuye izo mbaraga rero nizo twizihije dushyira mu bikorwa iryo jambo ry'Imana ryaduhaye kugira ngo tujye turyibuka turishyire mu bikorwa atari amagambo gusa ubwo rero twanezerewe twasirimbye twaririmbye noneho twinjira no mu ijambo ry'Imana tugaragaza izo mbaraga zo kuzuka zatangiriye hehe zasoreje hehe kuko kugira izo mbaraga nibwo butsinzi ni nabyo byiringiro bizima by'umukristo nyakuri uzi Kristo nk'umwami n'umucunguzi we urusengero rwa Living Faith Community Church ari ruri mu kigo cy'ishuri cya Elim community n'ubundi I think ubundi mu magambo asobanuye ERM ni equipping restoring multiplying rivuze mu kinyarwanda ngo utanga ubumenyi bwo kugira ngo abantu biyubake hanyuma restoring no gusubiza icyo wabuze yego noneho muri iyo mirimo igusubiza ibyo wabuze tukanayamamaza ikamamara ikaguka kugira ngo nabandi babimenye yego nicyo rero nashakaga kubaza noneho kuba runo rusengero rwubatse muri iki kigo cy'ishuri cyane cyane usangamo abana batishoboye ryita kubatishoboye gufasha abanyarwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi ese haraho amahame shingiro y'uru rusengero ahuriye n'ibikorwa by'ishuri cyangwa n'ubundi n'umugambi wo kwita ku bantu kubababaye musanzwe mukora n'ubundi ko Emmanuel ari byo azwiho cyane cyane rwose birahura kuko jyewe nka Emmanuel watangiye iri shuri na ERM muri rusange ntabwo nabyumvaga ko byashoboka ko twigisha abana tukababwira ubutumwa bakaba nk'impinja noneho izo mpinja tukazireka zikajya ku muhanda zidakuze zitigishijwe niho rero navuze nti ibyo twakora byose tudafite urusengero rw'Imana hano icyicaro cy'Imana ahangaha byaba ari ubusa kuko aba bana twabaha ubumenyi bakagenda ese jyowe ntubizi abadokiteri birirwa mu mihanda mu mikoki inzoga zababase bataye umutwe none se gutanga ubumenyi butarimo Imana nk'urufatiro byabimaze iki icyo rero nicyo cyatumye dufata umwanzuro tukavuga tuti uko byamera kose aha ngaha hagomba kuba ibendera ry'agakiza kuko ni rusengero inzu y'Uwiteka Imana yacu kugira ngo umuntu wese winjira aha ngaha amenye ko aha ngaha ari ahantu hatinyitse hubashywe kuko hari urusengero rw'Imana nicyo ngiro cyatumye ko
dushyiraho urusengero turarwubaka kugira ngo umuntu wese urushye uremerewe aze aharuhuke. Ubwo ni ukuvuga ngo urusengero ni kimwe mu bintu bigiye kurushaho kubafasha kuzuza intego z'ishuri mu kubaka umuntu nyine inyuma noneho no muri roho birumvikana cyane rwose. Niko niyo gahunda yacu kuko ibintu by'amagambo ntago bigikora cyane, dushaka ubutumwa mu bikorwa, ubutumwa mu bikorwa. Kuko Kristo urabyibuka avuga umurimo atangiza ubutumwa bwiza, abantu barananirwaga bagashonja akabagaburira. Yavuze ubutumwa bwiza kandi akanabagaburira. Ahubwo hari ibyo mwakomojeho muvuga muti nyamara ati hari igihe tuzajya dusenga, ahubwo ati tukwasohoka amaterano arangiye tukagenda tugasangira kwa kundi abigishwa babigenzaga, ati tukongera tukagaruka mu rusengero. Ibyo ngibyo murabiteganya? Umuntu natubwira wenda icyo muvuga, hari ukuntu umuntu atangije itorero gutya usanga ari abantu batekereza ni business, ni amaturo yishakira, amaturo yawe yo mu rusengero hari aho azajya ahurira n'ubundi n'ibikorwa byo kwita ku batishoboye cyangwa guteza imbere nyine umunyarwanda nk'ubusanzwe ubikora. Ahubwo ayo maturo ni cyo azakora. Ayo maturo ni cyo azakora, zita kuri ba bana b'impfubyi n'abapfakazi, yite ku bashonje, yite ku barushye, kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza. Ntabwo rero nkubwire ntabwo ari business. Iyo nyigira business, hari abantu benshi bakora business muri iki gihugu tuziranye, nari kubabwira bakaza bakitanga bakukura urugezo rusengero. Ibyo nkubwira ni ukuri, nta muntu n'umwe nigeze naka ifaranga ngo aze yitange twakura urusengero, kubera ko umuhamagara Imana yampaye ndawuzi nuko igomba kuwukora ndabizi. Ibyo rero abantu bazabibona. Business tugiye gukora nakubwira ni business y'umwami Imana niyo tugiye gukora. Kuko burya kubwira umuntu ngo natanga icya cumi, atanga amaturo yaburaye yabwiriwe, njye numva bidafashije. Ariko naza akigishwa ijambo ry'Imana tukamwereka nuko ibyo yabibona yubashye Imana akayikorera akayikundira ibyo izabikora, kandi nubwo butunze azabubona. Ibyo rero tuzabikora, ntabwo ari amagambo. Iyo business nini tuyi gukora, niyo numva mpamagarirwa gukora business y'umwami wanjye, kugira ngo abantu barushye n'abaremerewe baze baruhuke, ushonje agaburirwe, uwambaye ubusa yambare. Ijambo ry'Imana muri Yakobo igice cya mbere 27 haravuga ngo idini Imana yishimira niri gufasha impfubyi n'abapfakazi, kandi ntube being corrupted by the world. Corruption kinyarwanda cyita ko isi ntikubate ngo ikugire imbata yayo mu byiguhereza, ahubwo ugomba kwitandukanya nayo ukora ibyishimwa n'Imana kugira ngo biheshe icyubahiro. Iryo niryo jambo niyo niwo musingi w'iri torero Living Faith Fellowship. Ngira ngo ni ibintu byumvikana abakunzi b'Iyobokamana TV. Mushumba reka dusoze nongera kugushyirishamo. Njyewe narakubwiye ubushize dukora ka interview turaguvugana, nkubaza icyo kivuga ngo iyo Imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye, imunyuza mu bikomeye ikamukomeza kugira ngo azabone uko akomeza abandi. Icyo kibazo twavuze ko tuzagikora mu kiganiro kirekire tuzagirana. Ni njye wakubuze, noneho rwose munyaboneka icyo kiganiro. Reka nongere ngiteguza abantu mu minsi mike, murabona n'umushumba twicaranye turi gukora exclusive interview yo kugira ngo mumenye ninde mu muhamagaro byagenze gute. Noneho nabwo murabinyemereye, nimbabura nzagaruka mbwira abantu ati naramuzambura ndahari rwose. Ahubwo tubipange vuba, yego tubikore kugira ngo abantu bumve ko hari Imana iri mu ijuru, kandi Imana ya Abrahamu na Meshaki na Abedenego na Daniyeli yamukuye hariya mu rwobo rw'intare iracyakora n'ubu ngubu. Ubwo rero tuzabiganiraho neza, kandi ni ukuri abantu ndizera ko bazanyurwa.
kuko dufite Imana nzima. Yes. Twari kabuga rero muri iritorero nahubatse urusengero rwiza cyane mu buryo bwa etage, urusengero rujyanye n'icyerekezo cy'imyubakire igezweho y'umujyi wa Kigali, ruzaba ari rwiza cyane, ruracyari kubaka ariko ruzaba rwuzuye mu minsi ya vuba, tuzagenda turubereka bizagenda neza. Ubu se bije yarwo wenda ruzuzura rutwaye nk'amafaranga muri make wenda mugerera bije, reka twe kwivuga none ahangaha kuko ngira ngo wenda yakanga abantu. Ariko nagira ngo nkubwire ko nicyo mbabwiye, ijambo ry'Imana ravuga ngo isi nibiyuzuye nibyo uwiteka. Iyo rero wemeye kwikorera irabikora kandi gahabwa icyubahiro. Icyo gusa navuga nsoza, ndabwira abantu barushye, abantu baremerewe aha ngaha muri Kabuga, ahandi hose ku nkengero zayo, nibaze barebe uko Imana ikora, barebe uko Imana ivuga, kandi atari mu magambo ari mu bikorwa. Gahunda z'itorero ziba zimeze gute? Gahunda z'itorero yego, urakoze kunyibutsa icyo kintu. Gahunda z'icyo dufite igicaniro cy'amasengesho, kuko ibi byose ureba ahangaha byavuye mu masengesho. Dufite igicaniro cy'amasengesho kuwa kane, abantu bose baratumiwe, ntabwo duheza ntiturobanura ku butoni, uwo ari we wese araza, tukajya ku gasambi tugatakira Imana, tukayinginga kandi Imana yacu iradusubiza. Ubwo ni kuwa kane. Ubundi twaheraga saa tanu tukageza saa kumi n'ebyiri. Ariko kubera ko abana bari mu biruhuko dutangira saa tatu kugeza saa kumi n'ebyiri kuwa kane. Hanyuma ku cyumweru ubu dufite iteraniro rimwe, ariko nawe wabibonye ni ibintu Imana iri gukora bidutangaza, kubona tumaze amezi abiri urusengero rukaba rumaze gusa n'urwuzura. Turateganya ko cyangwa se turizera ko hari ibintu bikomeye bigiye gukorerwa aha ngaha. Ubwo rero ku cyumweru dutangira saa tatu n'igice kuramya no guhimbaza, hanyuma gahunda igatangira saa yine kugeza saa sita n'igice. Ubwo rero uri wese aratumiwe, ni ikaze. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.